mana ibi ni ibiki mana nibi wandemeye kuri iyi si ariko mana ngirane kuko ubu mwana wanjye ari hehe mana wangiriye impuhwe kuko ukanzanira umwana ko nzagushima mana wagira uko ungenza ariko mana ubu kuko nibi mana wegira uko ungenza cyane umva cyavava cyo kuba bugiwe hari byabaye umwana wanje amaze kangatazango byumwe bisibishize yagiye hehe nuruka ari kumutuma ku isoko arayi none ndi kwibaza aho byagenze urahuri kwikuburira nazo byabaye wamutumye kwa nyirasenge mbabarira mfite ikibazo oya ubwo mfite ubwoba nuko namaze neza mama ya Mungu cyose kuko umwana kuko umwana wacu ari hehe oya ntamagara hari kuri polisi ikamubwira ntameze neza ni kimwe kirashira uko ngo namwoje kwantuza nahamagaye ngo nta mwana uri yagiye ubwo siyabari ikibazo nuko oya ibi ntabwo byashoboka gusa ibyo bintu byavamo umwana wanjye byandenze ariko mana kuko nubwo byandenze oya ihangana reka dushakishe ihangana ariko imfura yanjye nanjye ndabizi arambabaye baba baramukoreye ibyapfura ndetse mana uhora agahinda mana we ibinibiki uzi ko byagenda giye kureba wenda nje kumusura mutete ndebe niba ari yawe bagenda urebe wa musore nyine wamuteretaga urebe niba yaba yamujyanye ariko ngiye ubwoba nuko yagira umujane agenda kanyise oya ihangane ngiye kugera guturera kwihangana byanze gutuma nanjye nirira oya genda urugero nyine mana ibi ni ibiki mana nibi wandemeye kuri iyi si ariko mana ngirane kuko ubu mwana wanjye ari hehe mana wangiriye impuhwe kuko ukanzanira umwana ko nzagushima mana wagira uko ungenza ariko mana ubu kuko nibi mana wegira uko ungenza reka nigire no gusenga mbere hari icyo imana yakorera mana uko nisigiye kubera uburyohe ubona ko atari mu zarinde yashire wanjye akaturebera yawe uri mu bicyo bizo bita datavu nyanyenye cyangwa mwana wanje ari habakize kandi iki kagiriho oya mwana wanje ari mubwira ko bamubuze byo ntabwo kanazungu hashize ibyumweru bibiri ntaragera mu rugo namutumye kwisoko ko gatara n'ubu ntaragera mu rugo cyagiye mwerekeza n'umugore wanje yaraze ko namutumye he ubira ko umugore wanje tuzibana utambwira ubwo umwana wanje muturi wanje yavavo yakumbwira uko imana nyagasani ubu ni gute byago byahenga umuntu itangiye kugira mu buzima buryoshye bikaza bikivanga mu bintu ubwo ni cyo kibazo mvura muzena nuse ni cyo kibazo cyaka ko je ntanyinga kubura umugore wajya nkunda nzabana nabuzera he bujya kubwa ko bamushimuse ukamaze kugaragaza ko dushaka igisubizo kuri buryo tuyamuha ubwo ni bande bamushimuse kumvikana waramugurishije nagucamo ibike simana nyagasani mana none tubigenza gutera kanu yimbe umugore wanjye ari kuri mwango bamuje mutengamo ikobatiriza nyaho ngaho nyine duhure hara ariko kukibazanye hano kukimana kukirisaze mu rubuvuzi ahubwo weho nakubaza ngo gute wanze boss wacu bura afite amafaranga akomeye cyane gute wanze boss wacu warangiza ugakunda kara kiragigo ngo uje kutajyane mu ndege cyavuye mu ntuzi boss wanyu nigeze nkundana nawe ugomba kumukunda ukamukunda akaza boss wa anahemba amafaranga meza pa urumva niyo wazane kisinakunda boss wanyu Kongwiki kuramukunda ni utemukunda ubuzima bwawe bwose uzabumara hano ngaho urumva niyo napira hano sinakunda boss ahubwo boss watubwira buri ikintu umuntu yahita akora
kintu Igosha. Ha? ngwiki nawe uragira Terwa wiyambarije. Umva. umva Ahubwo dusuzugure ubwo turagira gutera turigenze gute? Rwanda mbakomita mu yombi tugomba kumita mu yombi none se arigira ibiki urabona Ariko abonye ko kuna afite imbaraga, uri ufite imbaraga. uracafite imbaraga hano uri kubona ndi guseka Wabonye umuntu ngewe utuntu tujobu nk'utungu tuzurandabona ngewe. Ibyo nakubwiye. ibyo nta nibyo Ugomba gukunda boss wacu. Kuko Ugomba boss wacu kunyemera aduhemba cyangwa neza, ukabyihorera. aduha umushahara umeze neza. None irangona yawe ishaka kuyamarira mu bazungu. mukundana rimwe Mu bazungu hari umuntu uza muri Amerika. ntari turashiramo n'izindi mbaraga Ahubwo boss ubundi wanatunanira ubwo umuntu nyine tumukorera iki? icyo ni cyanabura jewe mfite kukugeza iwanje kandi ntiwazanagaruka urabyumva neza ntacyo nagukora niyo wazana iki noneho uri seriye nzane n'izindi mbaraga ndi seriye ntacyo nagukorera urabona bano basore banjye bantwara Urababona? bantwara iki ahangaha uzi uburyo Uri wahageze kuvuga ngo twagutwara iki? ahangaha uzi uburyo wahageze Ngo wantwaye. urabizi Wewe uri kwibonamo amabaraga nyine tukanze urabibona ntacyo mwantwara ari kubona afite ukuboko nk'ukwa wifi. ntari biniyo uracifuza umunsi ejo ntabwo urabizi Nungutse agatekereza. arega nicyo mba nabatumiyeho mwebwe mugira Reka ejo tujye kumugurisha mu bihugu byo hanze. cyane nyine nko muri za India za Burusiya nyine muri za Ukraine Aho ngaho bakenera igice by'umuntu tugomba kumujana aho. Kuko nawe agumugumisha niba ari kuvuga ngo nabana nawe. ako kantu ni ingenzi Ubwo twagiye nyine rero umwana yabuze burundu. ubu turajaye Nibyo ndi kwibaza. Yasibye umwana wawe. hatajyana icyo yibarizamo Jana oya n'iyi. reka mbe nigendeye gusigaye urugo rwawe Aro. Alo? We, Umeze ute? cyameze neza. Umeze neza? Meze neza ariko nyine ndi kumva bitameze neza cyane. Ntabwo ndi kubyemera. Ese ko numvishe umwana ngo bamushimuse, nibyo koko? Bamujanye ari kubera n'ameza ngaye gari gushiraho. Gari gushira. oya Gari kuki mutambwiye se Ariko amayinite ni ikibazo wa muntu twabyirutsemo tuje kuri polisi biranga turashakira Kuburyo ukwezi kwashira amezi abiri gagashira utari wavuga. babiretse kakaraga mu mamungo bwana n'amatama arabizi byarangiye. oya da ntabwo byashoboka tuzabigenza. Ubu se koko turakora iki? Amezi abiri garashize. Nje nabuze icyo nakora ndi kuvuga ati simbivemo naza kuri polisi bikanga bakamwe ngo Umwana arababaje tugomba tumushakishe. Nase nta namakuru waba umuziho. ntayo Nta kintu umuziho. ntacyo mbizi nama ndogarukana. nose yari yagiye he Mama nanamutumye kugatera ku isoko. None iminsi ziragera ziricuma hasi ibyumweru bibiri zibyabaye. Ariko nawe wabibayemo indangazi. Utesi kandi Oya none se umwana aragiye uramutumye ntaje ntagarutse ubwo wowe wari uri kwibaza iki? nagize ajya gusura inshuti zabo rero naje mu guperereza numva ngo ntago ari yawe mu kugeraho umuhungu bakundanaga aho yari ari ambaza ngo umukobwa ntago ari hano ngaha ndavuga ati si kubera iki kandi namusanze hano navuze ati ngomba kuza nkamusanga hano ngaha kubera mwakundanaga biranyobera aho ngaha ntago ari hano ngaha. Ubwo dukoze iki nyine muri iki ni ukubitiriza no zose ukubyumva ni ukubitiriza tugashaka ubwo nyine tugiye kugenda kuri polisi. ni ukugerayo nose njye ko nagize bikanga wenda mwebwe abakobwa babumva n'abagore nje nabanyumva oya nakubitisha bya Inkera gutabara tabara bose bagezeho barakwangiye cyanganda uzagera uzare ubwo njye kubijyamo ubwo nyine birarangiye. Mana koko aba nakoze iki koko ku buryo abaturage batangiye kunshimitira shyo ubu naba narakoze iki ku buryo abantu batangira kunyiyenzaho batangira kungira mu bihe byiza bakatangira kumbihiriza. Dore nk'ubu sheri baramushimuze sinzi icyerekezo aherereye. It is impossible, it is not very understandable. Ako ngomba gushaka ibisubizo reka mpamagare polisi numva iperereza rigeze. Halo? Ni kuri polisi?
Yego njyewe ni John mpereye hano ngaha i Burera hano i Kirambo. Nyine ndashaka kumenya ni njyewe wa wundi wahuye n'ikibazo nyine cy'uko naje kubura sheri. Ntago waje kumbwira ko muri gukora iperereza, nyine nshaka kumenya amakuru ahantu iperereza ryaba rigeze. Na n'ubu nta bisubizo murabona. Ubwose mukomeze mugerageze kuko ibi ntago nabivamo. Kuko niwe mfite ntamufite ntago nabo. Ubwose ndaza no kubavugisha mu nyuma ndikumva byandenze. Nabona abakoze ikimana. Nose boss ubwo urabona bamushimuse kandi polisi iri hano hanze iri gushakisha rero turamutse dutushiho gato ushobora gusanga baramuja batuguyeho twese baratujyanye bagiye kuduha ahubwo ikintu numva twakora urumva tugiye kugira umwe muri twebwe aje kuneka nyine hanze yumva amakuru ari ukuntu bimeze kuko ubu ngubu ntatuzi ukuntu ibintu wenda bashobora kuba badupangiye byadanze ugasanga nyine batugoye nyine mwana ugasanga nyine swinge nyine zibaye ibintu nyine ahubwo ngiye kambabwira igitekerezo nanjye reka nje kuneka hanze ndebe ukuntu ibintu bimeze bataza kutugwaho ndumva ahubwo ejo mu gitondo natari buze gukora ubwo aribo uyu mutipe ari buze kwasigara sibyo ejo nizo gahunda ahubwo ubwo ejo mu gitondo nazindukira naribi urumva nyine akazi nawe ejo urakora ntiwakumvise naribi nta bintu byo kuvuga byinshi bihari Naburi bwire njye ubundi ndabigenza ute? Ubu koko mana ko ibintu by'Imana yaturemeye koko Nanjye nibyo ndi kwibaza. kubura imfura Ku bandi babyeyi kubitaba abagabo. Babona njyewe Imana irarebye ibona muri guno mudugudu ari twebwe kuko dukwiriye kubura umwana wacu. none uko turakora iki? Reba n'iminsi kwegereje Noheli. Basi Ndanyumvira. niyo bari kumwaka gukara. N'ejo yari afite igikwe bahita bamwibasha. Gusa umwe muntu afite ubwenge. Oya ibi bintu ntabwo byashoboka. Nyine nungutse agatekerezo. Akahise kandi kaba karatuzana umwana wacu. Oya hari igihe birashoboka, nyine tugere tuje mu hanuzi. Bahanuza. Tuje mu Bari wana umusaza wahanuye. N'abahanuzi baki b'abagabo b'abagore babaki. Nyine tugiye kugenda tubashakishe nyine abantu hari ukuntu bareba barangiza bakabona ni mupfumu. oya ni mwakozi b'Imana. Abakozi b'Imana. Ndikubona n'ikihe cyagiye kandi burije ntago mukurara muri iyi nzu nawe umwana wanjye. Oya njyewe ibi birandambiye nushaka kujya kurara mu masengesho nta byakunda. Ngiye ndagiye kure nyine ngiye kureba abakozi b'Imana ndebe niba hari icyo badukorera. Akora wa mwana nzane yangu ndagiye ni ntobe mu tujye kureba umwana wacu ibintu byavamo wapi nzane yangu niba yivangutse tugenda turajana se abana basigara bonyine se kandi nabo babajana. Oya ntago barabajana nabura tunomba oya ntago barabajana wigira ikibazo takingaho rero njye nagiye nkora iki ibibazo byandenze sheri namubuze nabuze ikintu nkora iki ngiye kwiyahura ntiyahura kabisa ngiye kwiyahura ngiye ntago gusa nta gitekerezo nta ngiye kwiyahura